reka mbabwire ati munyihanganire kuba ngiye kubabwira iyi nkuru ni ubuzima nabayemo kuba narabaye muri ubu buzima ndashaka kubwira ko nanjye atari njye wabwiteye mfite byinshi nabonye mu gihe maze mbayeho bimwe muri ibyo ni byo ngiye kubasangiza muri aka kanya ubuzima tubamo bufite chapitre nyinshi cyangwa se inguni nyinshi mu buzima bwanjye ubwo nigaga kuba umusore nabayeho nkodesha ahantu wagiye hatandukanye ariko ngiye kubabwira hamwe muri aho nagiye mabonera ubuzima bugiye butandukanye bitewe n'uko bwinshi muri bwo bwagiye bunanungura cyane rero ngiye kubabwira imwe muri izo experience nagiye ngira uyu munsi aha ngiye kubabwira ni hamwe muho nakodesheje ngiye kubabwira uko byagendekeye ubwa mbere nakodesheje mu gipangu cy'umugabo witwaga Fisi Fisi yari afite umuturanyi mugenzi we witwaga Kamana Fisi yari afite amazi handi umugore we n'akandi kazi yagiraga yirirwa gavomesha ayo mazi niyo yari abatunze kuko umugabo n'akazi yari afite Kamana nawe yari afite umugore we nta mazi bagiraga yari atunzwe n'umugabo umugabo niwe wajyaga gukora niwe wabahahiraga nawe wabambikaga kuba ndimo ndavuga ibisuko ninjiye mu buzima bw'aba bantu babiri cyangwa aba baturanyi bombi nk'uko nabibabwiye umwe yitwaga Fisi undi yitwa Kamana nibutse neza nababwiye yuko Fisi yari afite amazi Kamana nayagira dore uko byabagendekeye amakimbirane yagiye akura hagati yabo buhoro agenda azamuka haraho byageze umwe akumva yagira undi nabi ibyo nibyo tuzagenda tubona muri iyi nkuru y'ubuzima nabayemo ubwa mbere nyibibona nibaje cyo bapfa biranyobera nkomeza mbyibazo cyane handi umutwe warandiye mu byukuri nababeshya nagiye kugura parastamoro ufite umutwe woroshya nashobora gutekereza ikintu inshuro zigera ku icumi nararwara umutwe urandya umuriro ukiyongera handi iyo ngiye kwa muganga barapima bagasanga igipimo cy'umuriro kiri kuri 40 akenshi ubuzima bwanjye nakunze kuba mfite parastamoro mu nzu ibinini bibira nabyo ntibyaburaga mu nzu yanjye bitewe n'umutwe narwaraga Kamana yagiye gusaba amazi kwa Fisi amazi barayamuha bitewe n'uko nta bushobozi yari afite bwo kugura amatiyo kwa Fisi baramuguriza bamaje kumuguriza aragenda agura amatiyo aragenda atumizaho abatekinisiye Kamana ajya gusaba amazi kwa Fisi yagiye kuyasaba ku mugaragaro bitewe n'uko twese twari duhari nk'abapangayi yanze kumwangira amazi arayamuha ayamuha bitewe n'uko ndi umuntu ukunda kwitegereza cyane yayamuhaye mbona atabyishimiye ndavuga ati aha reka mbihanga amaso ndebe uko bizarangira iby'abaturanyi bombi bitewe n'uko nkunda kwibaza ku bintu cyane naritegereje mbitekerezaho umwanya munini ntekereje neza igisubizo naje kubona nuko nabonye yuko impamvu yamuhaye atabyishimiye nuko yamaze rero yaratunze umugore we mu gihe yabaga atagiye ku kazi ikindi cyari kibabaje Fisi nuko yamaze rero yamuhereye ubuntu kandi azikatazishyura yamuhereye ubuntu amufasha no kugura amatiyo birumvikana yuko Fisi yari afite umutima mwiza we n'umuryango we nubwo yamuhaye amazi atabyishimiye bwose Kamana igihe cyarageze atera imbere abona akazi keza si yakwibuka kujya gushimira kwa Fisi yuko aribo bamuhaye amazi igihe cyarageze umugore wa Kamana nawe atangira kujya avomesha uko bari batangiye kuvomesha abakiriya bariyongereye kwa Fisi baragabanuka kwa Fisi batangira kubarakaza cyane bitewe n'uko amazi bari barayamuhereye ubuntu kwa Kamana barakoze barakora batera imbere igihe kiragera baza kuza kugura ikigega bakiguze muri bwa buryo tuzi cyane bukoreshwa mu Rwanda byo kwaka ikigega ukajya ukishyura mu byiciro barakoze baratangira batera imbere igihe kiragera n'inzu babagamo baratangira barayisukura kwa Fisi ho nacyari cyarahindutse nakiyongereye cyangwa ngo kigabanyuke ku rugo rwabo ahubwo ubukene bwatangiye kubasatira Kamana ikosa yakoze nuko atigeze yibuka ineza kwa Fisi bamugiriye igihe bamuhaga amazi n'igihe bamufashaga ari mu bibazo bikomeye ntabwo yigeze yitegereza ubuzima kwa Fisi bari babayemo ahubwo yikomereje akazi nk'ibisanzwe nk'aho ntacyabaye siyongera kubasuhuza arakira akajya abaca agenda yibitegereza bikabababaza cyane ikosa rimwe gusa rukumbe umugore wa Kamana yaje gukora umunsi umwe hamanutse umuvomyi aca ku rugo iwe bitewe n'uko nababwiye ko ngo bari abaturanyi yari agiye kuvoma kwa Fisi umugore wa Kamana yaramuhagaritse amubwira uburyo amazi yo kwa Fisi aba arimo ibisimba n'iminyorogoto n'abana baba yanduje umuvomyi yaramwitegereje cyane mu maso aravuga ngo uvuze yuko yaba arimo ibisimba nawe yawe twavuga ko arimo iminyorogoto bitewe n'uko aba ari mu kigega kandi mutacyoza buri munsi
Umugore wa Kamana yasigaranye ikiniga ku mutima bitewe n'uko umugore wa Fisi abyumvishe atari kubifata neza. Bukeye bwaho umugore wa Fisi yaje kubimenya bitewe n'uko amuvumye atabyihereranye arangije arabimuganirira ubwo bari bari kuganira. Sukubyumva byumvishe biramurakaza cyane ategereza umugabo we kandi ubusanzwe ubuzima bari babayemo umugabo yazagasanga ibiryo ku meza yaririraga akajya kuryama. Umugabo wakinjira ageze muri salo yasanze umugore we arimo ararira afite agahinda kenshi cyane imisatsi yayishwambaguje yumva biramutunguye. Umugore nawe akireye umugabo we mu maso ahita ahobera umugabo we aratangira ararira cyane aje aramubwira ati sheri ntago uzi ibyambayeho uyu munsi hari umuvomyi waje kuvoma anekerereza uburyo umugore wa Kamana asigaye ari umwirasi ari n'umunyagasuzuguro. Sheri uzi ko umugore wa Kamana asigaye agenda avuga ko amazi yacu arimo ibisimba n'iminyorogoto n'abana bacu babayanduje. Umugabo nawe akibyumva icyakurikiyeho birumvikana yararakaye cyane arakuna umugore we yababaye fata umugore wamushyira mu gatuza aramubwira ati sheri mbabarire rwose uzi ko aribwo nibutse ko ari amazi twayabahereye ubuntu nari amatiyo akaba ari njye wayabaguriye. Nibyo koko babivuze ukuri ngo uvura umutindi ijisho bwacya akarigukanurira. Umugabo nawe si byatinze amarira yatangiye kumanuka bibura gica habura uhoza undi. Inzu nari ntuyemo yari yegeranye nabo niyo babamo ubwo narabyumvaga. Ubwo nabyukaga muri iryo joro naritegereje neza ndeba ku gihe hari mu masaha ya saa sita n'igice. Ni muri cya gihe uba wumva imiyaga igucaho irimo iraguhuha amatwi imbeho ari nyinshi mu by'ukuri. Nabitekerejeho numva ndazungeye umutwe urandya mbitekerezaho nuko ndibwira mu bwonko ati Fisi ashobora kuba agiye gukorera ikintu kibi Kamana. Nabashishikariza gukora ku ijambo ryanditseho subscribe ugakora no kunzogera kugira ngo ubutaha uzamenye uko byaje kuza kungendekera kugira ngo nimuke muri iki gipangu nari ntuyemo ntuzacikwe igice cy'ubutaha.